Mugire vuba. Abonara ndabaha ibyanjye byose, ndatanga imisoro, ariko murahennye, nta na kimwe gihenanye n'umugabo. Musohoke muze hano. Sinumva ukuntu ngiye nzajya kwishyura amafaranga, ariko mukaga mukamumbira. Niko bimeze gusa n'ubutunura bitaranihumura. Ni gute ngewe bazana mu nzu nkayikodesha muri uno mujyi, mukaba muhennye, muri abatinganyi se ngo mumenye? Ngaho nimunyishyura aho mwakorewe uno munsi. Urabizi, abagabo muri iki gihe rwose, muri ino minsi barabuze. Ni akantu mu mubiri wabo k'amashanyarazi nyine bakigira nyine, ngo kabakubite ngo ubundi kajye kaza kugira. Nyenyenyenyenye, amashanyarazi se wayagira nyine? Uzaba utamunyongeye agira amashanyarazi. Reba nkawe Vanessa, wajya guha amafaranga menshi, nta kintu kinzanira. Wajya kunyongera ibigabo bikazana amafaranga, ariko iyo umaze gushyiramo ibigo n'ikibuno cyaragiye, wagira ngo si inyamagabo. Nawe reba nyine ibintu biba bimeze waranyine, nawe turabona, urareba turi mu itumba nyine, n'amafaranga nyine yarabuze. Ngo turi mu itumba? Itumba se abagabo nta bushyuhe bagira? Ejo bundi Nikini bamuzaniye 2000 akabyanga, ntabwo gashaka kuryama. Twarabukiye bwaho, ntabwo bamuzaniye icyabiri akacyanga. Urashize none. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwacu barafatanya namwe ideni ryo kumemukira. Oya boss, nawe urabona nyine wadukuye mu cyaro tugifite taille nziza, tutarava ku isoko. None reba ngubu baratujogoroje, tumaze gushiramo, shyiramo imiyaga nawe. Maze gushiramo, gashyiremo roho. Amaze kubona undi yuko nta n'igikecuru kirimba. Mwese ngiye kubirukana, nangaje abandi izindi zigezweho z'akazi. Mbabwira, ntago akazi mukarimo neza. Ubu nka buno mu kanya, dore amatariki yageze, mudugudu kumva ngaje kuzana ngo ibintu ngo by'imisoro, ngaje kunsureza. Ubwo arasoresha iki? Nta n'ikintu mwinjiza. Yereka mbabwire, nta gahunda gifitanye namwe. Ndabona ibi bintu biranze, birananiranye. Ehe boss, n'ubundi rwose dore ukimuvuga, dore ngo yaje. Ari ngaho, ngaho ujya undebera, dore ngaho ujya undebera, dore ngaho, dore araje. Ubu se noneho ndamuha iki? Mwaramutse mudugudu. Ndaya namwe muri aho? Twari turi aho, bwana muyobozi. Ikintu kingenzi ahangaha, boss wanyu arimo aratinda kumpa umusoro kandi ntabwo muri kwinjiza. Aha, ibyo nababwiraga si byo, murimo murampombera. None kuvuga nta jambo naguhaye. Koko nibyo muyobozi, turi kumuhombera, ariko nawe urebye sha itumba rimeze nabi pe. Rimeze nabi se? Rimeze nabi iki? Ubu ngubu ubura gushyuha. Ubu se ko umugore wanjye abura kubona? Ntabwo ari Umuyobozi, ni ibyo ngibyo mubwira. Reba bano bantu ubu ngubu bari kumumbera. Reba nk'ubu ngubu landlord mu kanya ushobora kujya kumva ukumva aguyemo. Mana yanjye, noneho we yankuramo iyo kuntu, sibyo ko nahita umwe muri mwe akagenda akamubana. Ongeraho yuko nanjye nshaka iki? Umusoro. Mpaye nka data se muyobo, washyizemo imiyaga, kubona uno munsi nta n'ikintu nakoreye, washyizemo utuntu tw'utuyaga. Sha gira vuba, koramo, nta bintu by'imiyaga. Ubwo gira vuba njye kureba na za ndaya zigize abadiyasipora, ngo ni abadiyasipora, nazo zikoremo zimereze. Nkandaya zanjye, mumuze hano mbwire. Ukora inama cyangwa ntuyikore, ariko icyambere mbona amafaranga. Rero murabona ukuntu ibintu bimeze, murabona mudugudu yagize ute? Yarubiye, arashaka amafaranga, kandi murabizi ko atwara amafaranga atari makeya. Muri ukuntu ikintu giteye, buri muntu wese umwe hano agomba kumuha. Gusa koko ubwo urumva ibyo bintu bishoboka? Ibintu byawe utaha. Oh, ibyo ntabwo ari wo muti w'ikibazo. Rero ubwo binabaye ko nanafata ibintu byanjye nkazina nkigendera, nta kibazo. Nzi se n'undi kuri ndayisha. Ok, sawa, noneho ndaje mbizinge maze ubone. Oya, tuza, niyo wakigendera, abase bose abandi, ngaho giye. Oya, ntabwo twasigara ari mama wacu watuzanye, mama wacu. Ariko mumaze kumva mwabonye amafaranga mu mujyi, murawufirinze, murawuhaze, munsize mu madeni ngo nka data. Noneho cya mudugudu ndagikizwa n'iki, ko noneho gihita kincuriza ra? Ese baragiye cyangwa kuko banyumisha? Izere ko ibintu mwabyumvikanye neza, ugiye kumpa uduceri hano. Akora n'ikiseko zose zivumbuye zikaba zishaje. Nubwo zivumbuye zigiye, ntabwo wacika urayama, ni ikirarane cyanjye hano. Uratwara iki se, ko tuno twenda niba ari kongera twongera, niba ari kutwara? Nitwe ugira gusa. Utu uturebe. Utagiraho n'ikirarane cy'ejo bundi nzagaruka. Ay, nka kibaye ikigoryi noneho waraye.